الله. Bismillahi rahmani rahim. Umudawati ryahamye Iyamuremye Isa. Iyi nzara ni ikubagaho pe, ni ikubagaho. Ariko uzi ko ni uyu munsi ni irayidi. Mbesoma kuri hadithi ya kabiri. Ntabwo yabijya wenyine, ntabwo yabijya wenyine. Si ukubeshya uyu munsi nanjye mbaye umusilamu, nitwa Muhammad, Muhammadera. Oya, nitwa Shehe Abdul Karim. Abdul Karim, amazina yanjye barahindutse. Ubu se ubu ngubu abavumbyi babaye benshi ubu ntibahana. Muraho, muraho neza shehe. Muraho neza, muraho neza. None se? None se iki? Ko nta bandi bahari? Nje nawe twari dufitanye gahunda se. Ubu uko shehe afite umushiha ndamuvumbara. None se umunsi si ukurya irayidi? Irayidi? Namwihere irayidi wirire. Urakoze cyane. Assalamu alaikum muvandi. Yesu ashimwe. Ese ko mbona udafite umutima uri hamwe? Gusa shehe, sibyo kukubeshya ndashonje pe. Nari nabibonye, reka nguhe ka cyayi isilamu ni urukundo. Блядь, я закричу. Witeguye kuba umuyisilamu mushya muvandi? She, nakubeshye nagezwaga n'inda. Inda? Nimba ari uku kuvumba bimera, sha nanjye kuba umusilamu pe.